What's up, hustlers? Mize mute sine Chris aka the IT guy. Nishimiye kongera kubabona kandi kubashimira kuri feedback mugenda mu ku bintu byiza mbagezaho. Ariyo mpamvu rero abantu neretse kuntu bakora amafaranga online, nkabereka imwe muri business nizeye nkoresha buri munsi. Ngiye kwereka confirmation cyangwa se ikintu cyerekana ko iriya business yizewe, nkuko nababwiye hari amafaranga yamaze kuyakorera abatransfera kuri account ya Payoneer, narabibasobanuriye muri video abatarayibonye mugenda muyirebe. Amafaranga yavuye kuri Payoneer rero nkunda gukoresha Equity Bank, kuko Equity Bank bacajinga amafaranga menshi first of all, ariko ugereranyije n'izindi banki mu Rwanda Equity niyo bacajinga make ya kuri account ya Payoneer. Kuri account ya Payoneer bacajinga 15 amadolari 15 kuri buri transaction ukoze. So uyo nakuyeho amafaranga make nayo mfite kugira ngo mbereke nyine demo y'ukuntu bikorwa, cyangwa se n'ukuntu babimeze kugira ngo mugire confirmation mumenye uko bya bintu bikora, apana ibindi bintu rero mbona bicicikana. So rero ushobora kucura hano ugakora rwose kabisa, ukavuga uti ngiye gukora nshyizeho umutima, ukabona kwa docents twawe cyangwa se like $100 or something dollars by working from home. So tudutinze reka mbibereke ukuntu biba bimeze. Alright, ubushize rero twe twabonye ukuntu wafungura Payoneer account, tuya n'ukuntu wafungura click work account ndetse na email account. Hanyuma rero uyu munsi nifuje kubereka ko Payoneer nyine yizewe mu kwishyura, kuko nabonye abantu benshi baragiye bakunda kumbaza ngo ese ngo nihe guarantee nawe hakuye ukwishyurwa kuri Payoneer. Ubona ko ngiye gusayininga in, nagerageje gukuraho udufaranga dukeneye nifiteho kugira ngo mbashe gukora ino demo kugira ngo mbereke ukuntu bigenda. Payoneer usanzwe ubundi yishyurira kuri Equity Bank, niho abantu bacajinga amafaranga make ugereranyije n'izindi banki. Ntabwo bivuze kutashyira indi banki, ariko Equity Bank niho bacajinga make ugereranyije. Equity Bank bacajinga $15 cyangwa se amadolari 15 kuri buri transaction ukoze. Ni ukuvuga ngo bibaye byiza wareka nyine amafaranga akaguhira ukazayafata nyine yamaze kuba menshi, kugira ngo utajya gucajinga menshi. Ngiye kujya hano nkore login nk'ibisanzwe, bura login mo nko muri account yawe twakoze ubushize nayo, kugira ngo tugendanire hamwe. Niba ushaka kugira ikintu ureba ukirebe hano, uraza ugashyiramo umubare w'ibanga anditse nabi. Okay, warangiza ugategereza bagomba kukohereza confirmation code kugira ngo bizere neza ko nyine umuntu ugiye kwinjiramo ari wowe, ariko njye kubera ko ino mashini nsanzwe nyikoresha ntabwo biruga babinyoherereza. Noneho rero muri dashboard yanjye aho tugiye kugera, ngiye kubereka zimwe muri information uhita uhabona. Utubona ko hano mfite balance ya 0.98 hano, sibyo? No kuri buri kuri transactions, ubona hano mfite transactions zitandukanye. Hari ngiyo kuri Patreon, hari ngiyo kuri Equity Bank, ubona ko iriho negative. Zino ebyiri ni za positive, byerekana ko amafaranga nari nakiriye avuye kuri Patreon. Nahanga ushobora no kuyakira avuye kuri click waka, biterwa nyine n'inuzana n'igihe wayashyiriyeho. Nicyo gihe rero niyo niba nkanze kuri no transaction, ubona bahita banyereka information ijyanye n'iriya transaction, ubona banyereka yuko nakoze transaction iyo y'amadolari 51, hanyuma banki ubona ko ari Equity Bank. Nahanga urabona ko ihari hamwe na patterns zirenga inyuma ku ikarita yanjye isanzwe kuri account yanjye. Iyo umanutseho gato ubona handitse amount batransfer amadolari 536, ubona ko fee nk'uko nabibabwiraga bakata amadolari 15. Ni ukuvuga ngo rero uburyo babwiza bwo kwishyurwamo kuri Payoneer, kuko urabona ko bita bukorana handi na banki, kandi urumva ko nta mpungenge nta nkeya wagira mu gihe ugiye kwishyura ukoresheje Payoneer. Bityo rero niba uri gukorera kuri click waka, uzamaking ashobora ko kuri funding sources hano kuri gature kuri activity ujya handitse ngo funding resources, urebe niba click waka nayo iriho hano. Kuko reba hano kuri click waka urabona ko hano kuri funding sources iriho. Hano nago nabereka balance cyangwa se payment, ariko urabona ko click waka niba yagiyeho, bivuze ngo nayo irizewe. Ngewe click waka inyishyura mu mayero, hanyuma ipetroni ikanyishyura mu madolari. Nakeka rero mwabonye uko bimeze. Ndakeka mwakunze ino video, abayibona kuri YouTube cyangwa se kuri TikTok hose, ndakeka ko iri bubafashe. Kandi ntimukajye mugira ikibazo kuri video mbahereza, mana wanje gukora test. N'ufite ikibazo arambaza muri comment nkamusubiza. Ariko rwose mujye munyihanganira kuri telefone, ho ntago binyorohera rigiyemo ndi mu kazi, bigatuma nyine ntabona ukuntu mfata telefone. Ubwo nyine iyo ari kuri telefone rigiye mitanekereza ko ari akazi nyine ngiye gukora, bigasanga wenda ntago bibaye appropriate kuri bamwe. Sawa rero, ubwo tuzahura mu butaha, mukomeze mugire ibihe byiza.